Umva, umuhungu uzi ko adafite amafaranga muri Kigali, reka mbagire inama. Ubundi muravuga ngo umunwa ngo ni iki n'iki. Nimba uzi yuko ubyuka ukirirwa uhagaze, nta kofi ufite, utarubatse kofi, utazigera unavuga ngo uzarongora umukobwa mwiza. Ariko sinkubeshye, niba uzi ko uri umuhungu, ubundi kirazira gushyukwa nta n'amafaranga ufite. Undi kirazira, niba uzi ko ushyukwa udafite amafaranga, umenye ngo ugiye gupfa. Wewe wambaye n'ingofero Kumugana. Hano buriya njye ikintu namaze kubona, ahubwo muranandwa. Numva mu mateka ngo hariho abakire b'abagira neza. Birakina. Ngo hari umuntu ushaka kuza akatugirira impuhwe. Agira neza barashe. Buri muntu asigaye yimenyera inda ye noneho. Aho. Muraho bose. Meze mute? Baraza no kuturya. Ako boss, Uretse gato, uretse gato. kino kirasa nk'igicura abandi. Ageze mu gihugu hato cyo kibazo. Wowe. Kana bite wowe? Gute? Abantu babaramira. Ndeberamo, ndeberamo. Rebe. Waba utuntu. Umuzungu. Utuntu muratuzi? Bose ibyo ni bimwe bita ibipenya cyangwa n'ijomba naka. Byose wacumaye. Akantu bakita. Bose ndaguhingira ukwezi. Akantu bakita pizza. Pizza murayizi? Pizza. Kamere kuri kano kana karacumaye. Aho ngaho si ibintu baba bari. Ariko Ni pizza. Nanjye nakoze urugendo rurerure. Ni pizza. Biraryoshye. Mbega pe! Eriye. Ati iyo niyo mu kiti. Bose. Aya mujye mukunda gufasha Bose abantu. Imana igufashe. Uri niwe muntu ugifite umutima mwiza. Abandi yajeho ubwoya. Aya namwe mujye mugira umutima mwiza. Ariko njyewe nkikubona ugituruka hariya, nahise mbona ko uri umuntu mwiza. Urarimana mbere urayamuhaye. Bose uko bimeze. Bose. Banze ya. Uretse bose, uretse kubanza ubwe. Ndi tugiye gubetinga. Ubundi mwabura agakino mukina Aho kwanga. kijyanye no kurya. Tuba gukina. Mujye mukina umukino. Tugushimishe. Mujye kuri akamazi. Waba witonze. Uretse gato buri muntu wese agiye kungaragariza impano. Siko? Uhagaze hano gato. Oya, reka duhere ku murongo. Twagiye. Imbyino yitwa Ingiyi. no mu Rwanda mubyina. Noneho Babwire muzi igifaransa? Turakizi. Barabesha nuko bamaze guhaga ntacyo bazi. Reka mbabwire mu kinyarwanda. Itajonte jere Thomas. Please. Icyo ntabwo kibaho uraho. Umva umuhungu usika adafite amafaranga muri Kigali, reka mbagire inama. Ubundi muravuga ngo umunwa ngo niki niki, nimba uzi yuko ubyuka ukirirwa uhagaze nta kofi ufite, utarubatse kofi, utazigera unavuga ngo uzarongora umukobwa mwiza. Ariko sinkubeshye, niba uzi ko uri umuhungu, ubundi kirazira gushyukwa nta n'amafaranga ufite. Undi kirazira, niba uzi ko ushyukwa udafite amafaranga, umenye ngo ugiye gupfa. Ndakubwiye uri umuntu mwiza. Namwe muri abana beza. Uyu ni urugegera no mu rugabyo turi ibiryo. Muravukana uyu nguyu niwe mukuru cyane niwe muto? Nuko yabuze ibiryo ni mukuru. Bose njye bari binini bari kuboneza. Haramushuka n'abahungu bo kwa Karoli. Kari akana. Nanjye mfite impano yo gusenga. Ya nsengero ni byiza cyane. Gusenga no mu rugo rimwe na rimwe twabonye ibiryo. Nsengero nsengero. Mumirise. Uyu nguyu mwifate neza. Umva umuhungu usika adafite amafaranga muri Kigali, reka mbagire inama. Hino yawe. Ubundi muravuga ngo umunwa ngo niki niki, nimba uzi yuko ubyuka ukirirwa uhagaze nta kofi ufite, utarubatse kofi, utazigera unavuga ngo uzarongora umukobwa mwiza. Ariko sinkubeshye, niba uzi ko uri umuhungu, ubundi kirazira gushyukwa nta n'amafaranga ufite. Undi kirazira, niba uzi ko ushyukwa udafite amafaranga, umenye ngo ugiye gupfa. Mu miryango twaburikiye. Reka dukomeze gusenga. Dufasha bakire. Boss Bumaye kamwe. Saidira. Ah buretse nima akarogoye. Dufasha abakire batanga amazi. Akira kunamwe Imana. Amen. Amen. Yego rwose. Ubundi iyo ngo inkende iri bupfe ngo ibiti biranyerera, sinjye sinjye ubikubwira. Hari abakobwa bataryoshye mu gihugu ariko birazwi. Undi Imana isubiza aho ukunda. Usanga ngo yarakakaye, umva ngo yarumaganye, ukumva uwo nguwo rero nawe aba afite ikigeragezo cye. Buriya wowe urihe muri abo? Njye nasenze. Oya, njye ntabwo naza gukatira abantu, njye nta ibyanjye nganye ndiyizi mwana. Njye ndarenze mani, ndarenze ku rwego mpuzamahanga, ku isi no muri Haiti no mu Bubiligi barabizi bose, byaranzwe. Bazana no mu Bubiligi mushyire muri commentaire, birazwi mani. Birazwi biki? Kuryoshye. Uyu bundi nubahe. Nta kanyanga mu mutwe wenda. Waba ushaka ukamwita akazana ikibazo. Mbere yuko dukomeza, ndagira ngo ubanze wibuke gukora subscribe. Aragenda cyane. Ko dufite gahunda yo kuzuza miliyoni y'abasubscribers mu gihe cy'icyumweru. Buri wese. Yeah. Reka twikomereze gutya. Bosi turashonje. Bosi turashonje. Tugeze mu Rwanda none mwitwayeho nabi. Bosi turashonje. Dore ka bounce ryumye. Yewe. Ariko nari nzi ko uri umusore, none burya uri umugore. Oya boss, uyu nguyu yarahawe. Ntabwo kuba ucecetse bisobanuye ko uri umuntu mwiza. Oya, wigeze ubona inzoka isakuza? Twarabamenye. Abana hari aho muziranye. Ariko si umutima wawe mwiza ko watangiye. Gute? Bose ufite umutima mwiza. Umutima wawe rero. Bareba. Bashiki bacu rero barebamo. Ni ikibazo. Fata bose nyibwire. Abana ntibahutse. Bosi, uzi ko navuye mu rugo ntariye. Bose ni mwiza pe. Bosi, ibuka ko turi na Uganda hose zabyaye abana barindwi. Ye. Ako bose muri abo barindwi niyo wambyazamo impanga nanjye. Oya njyewe niyo wanjye w'umukozi mwiza. Yeee! N'umuberesha, winosha. Ibuka ko wari umugore. Reka njyewe ntabwo nari ni ubwa mbere ngiye kuririmba. Bosi, njye nzabivuga. Ni ubwa mbere Nzabivuga. Ariko se bosi, Mu Rwanda mugira abana beza cyane bagira umutima mwiza. Kamare n'ikunda. mbega bosi, mbega Icara bosi. hano, icara hano gato nawe babaye batatu. Tugende. Bosi, Ni iki mwabwira bagenzi banyu bano? Ushyira musigare ku muhanda Tugende tuzabaza. muve mu Rwanda, muve mu Rwanda. Twaduhaye amandazi ariko bosi. Ntabwo mubereye kuba mu Dufashe Rwanda. widutwarira bashiki bacu. Mani ba bro, nimara kubyara nzagaruka. Oya. Njyewe reka njye Mugende kurya muri- mbanze njye kurya ibyanjye bwa mbere. Abakire b'iki gihe se nyine. Tuzagaruka kubareba. Aya guma aho. Guma aho mufite imico mibi guma. Abana bayi. Mubwire mama wanyu ko haje umukire akabajyana. Nawe se arakwita akanyamusanya. Ubwo nyine twibereye. Nawe arakwita akanyamuzanye. Jamani, hano mwabagaho mute? Ah nyine dore. Mu bihanda imiti se uba ufite n'iyiki? Gereka nijyane nanjye njye kumukurikira.